Abarayona ngo mushaka kumva ibyo umutoza wanyu ngiye nasabye iminota 5 ya nyuma kugira ngo tubabwire ku mutoza wanyu ko mudahari yego nshaka komeza gato kuri bacha aperi na police ku cyumweru niba bacha navuga ikomeye ekipe ya police icyo wamenya iberi wari muri press conference ejo bundi azakira gukina yes umutoza wa police yatangaje ko uwitwa Victor Mbaoma cukwemeka rutayizamu wenyine yemera ko ari wafite abandi ntabemera yavuze ko assessment yamaze gukorwa bamuha ukwezi hanze y'ikibuga n'ukwezi uhereye kuri iriya match y'ejo bundi bivuze ko afite igihe kirekire adahari apeli irakomeza gukina idafite rutayizamu irakomeza gukinisha uwitwa Arisha Ibobo nka force striker ahengetse ku icyenda iyo ni information ya mbere information ya kabiri umukino uraza kuba umuzamu Pavel Nzira nawe adahari ntabwo aragaruka Pavel Nzira ntabwo ari bivuze ko Ishimwe Pierre agomba kuba ari umukinnyi ukina mu izamu rya PFC araza kuba hanganye kuri iki cyumweru na mukuru we Irihungu Liboy baraza kuba ari mu biti by'izamu bombi birumvikana Onesime nawe ngo ntabwo araba tayari rukundo Onesime wa Police FC yavuze ko abavandimwe baraza kuba hanganye kuri iki cyumweru ni match komeye hagati y'amashami ni match komeye amashami watakaje umukino atsindwa na Sunrise ikintu ngiye shaka kubwira Police ibihe byo kurwana babyihoreje namenye ko uwo bita Samuel buryo ngwira rwanye Inyagatare yashatse kubita umusifuzi match irangiye yamukubise umutwe ndize Samuel amukubise umutwe ko ari ibintu abantu bihore ngo ya dossier bari raporo komisari yarayitanze ngo bagiye kureba niba koko ari byo bakazamuhana ibyo kurwana ku kibuga rwose babyihoreye ubutumwa urimo urayiha nibwo ariko ubundi butumwa bagakwiriye guha police kuki buri gihe bigeze mu biganza byanyu byo kuba abambere bibananira rero none ari ko abambere ko nafashe kirane tarakina n'ishuro ya kabiri Sunrise yabateye ejo bundi police bakuyaye mu buryo budasubirwa byari byabaye nabaza no kwindi journée ya grand rendez-vous ya byabaye kwindi journée kuri ya journée ndetse ngo nabugesera ngo ngo kuba ya mbere barwe dore ko umutoza ubwo ngo ngo kwa mashami fensa ariyo bakinye ariyo bakinye kuko no ngo bakuza bakinye bakinye beza ejo ngo bakuze ezamu ngo bakuze pita oya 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 Police gusimbuza ibintu biri programme cyo cyane uzahanga cyane n'uhanga cyane n'amashami n'umuntu uzi kuja dressing room ye ni dressing room n'amashami n'umuntu wize ku rwego rwo hejuru yari ise n'ibyo basanzwe ari bya coaching erega nta mutoza ubona experience yo mu Rwanda arayifite yo kubwa twese after twaje bugesera yatoje bugesera yigira kane muri champion sindabone amashami bikome muri apel atoze equipe nationale sindabone bagere pro oya oya sindabone amashami tubyore izo no pinyoza anyways sindabone impamvu ari mutoza w'amahanga nge sindabone muri apel reka nyine gutwara igikombe cya champion age sinemera ko muri apeli nuko si kujye umutoza muhanga ntabwo ari ubusa nasi kijye umuntu ni muhanga n'ikindi gikombe cyo tamu ni credit ubahako sibyo nge ntemera ko bashaje vetsa abatoza abanyarwanda bafite champion ari bangaye bamanyarwanda uyimakiramo ngo oya wowe imana utemeranyije twese nawe nawe ubahako utatwumvisha ntabwo ni mukuru ikipe ntabwo ni mukuru ubisha sio ifite intege ntabwo ni mukuru ufata amakosa ya police amazi imyaka irenga 22 ntabwo ni mukuru kuregeka kuri mashaje oya ntabwo ni mukuru kuvuga sinemera ko bashaje
Ejo nababwiye ko hari umutoza ugomba kuza gutoza ikipe ya Rayon Sport. Amasaha yari prévu ko azagera mu Rwanda ni saa 9. Hari amakuru yana arimo araza agaragaza ko isaha ya vol y'indege ishobora kuba yahindutse. Ngo nagira ngo numve Rugaju version afite. Version mbonye muri aka kanya muri Rayon Sport mwabantu mwe ukuri ibintu bimeze mwari mu bisiko umutoza wa Rayon Sport yerekanwa ku kibuga bakina na Gorilla. Yego. Ariko ntabwo biri bukunde. Nango uyu mutoza yasabye Rayon Sport ubundi kuri yari yanabipanze yaravuze yuko imutangaza kumuga nkoranyambaga zayo mbere ya match. Noneho bakanabikoresha ibyo kuza kumwerekana kuri match nk'uburyo bwo gukorera match kuyihypinga kuyishyushya kwihuremere kugira ngo abafana baze bavuga bati okay umutoza yatangajwe n'ubwo ari bigiye kwakira yego umutoza yatangajwe turamubona ku kibuga reka tujye kuri match dusutene dufeza abafana muri mudu kwasubiza muri mudu nyuma yuko batakaje match abere ya championa nkuko babivugaga batsindwa na gasogi muri returu ariko habayemo imbogamizi ebyiri Lorenzo iya mbere uyu mutoza hari ibintu ari kurangizanya n'ikipe ye yatozaga icyo uhita mwumva ubwo atozana ku mugabane wa Afrika. Yego. Ari hano muri Afrika hano ku mugabane muri Afrika. Bivuga ngo yabwiye ngo hari utuntu nkiri gusotinga n'ikipe yange muri ke turangizanye hanyuma muze kuntangaza ariko narangizanyije na ikipe na ikipe. Cyo bicambe. Nimuze kunaza gifite amasezerano. Cyo yari hano muri Afrika. Ari naho ari right now kandi. Uyu mutoza ni umuzungu. Numwera rwose ntimushakije umwirabura n'umuzungu umuzungu ryari ngiye gusenyizi nabaje n'umuntu amwanyi wambwiye buryo garambwa ati sinye kubwira n'umuzungu kwizigira batozaga muri Afrika yego birashoboka ni Carlos Aros hanyuma umutoza aragera mu Rwanda match yarangiye Ngo aratangaza kumugaza imbaga za Rayon Sport kuri stade ariko hari imbere ariko ntagareba kuri stade ntagareba match aratangazwa nyuma match irangiye ibyo rero mwamenya nibyo bitatu kifuza cyakazungu kigezweho muzungu araje simbuje ubundi umuzungu asimbuje ubundi umwana basimbuje nubwo abana batarabazungu n'abazungu umuzungu azunga bavuga n'utari umunyarwanda umuzungu yaje yatozaga hano muri Afrika n'umutoza yavuga ngo usanzwe utoza hano ku mugabane aza Afrika icya gatatu ntabwo ari buboneke kuri match gusa nyuma ya match muri amasaha nyine imbere mu masaha imbere ngo barajya kumwakira ku kibuga cy'indege nibyo ariko Lawrence Webber arahari muranamubona ku kibuga amakuru hari nuko umutoza wa Sam Barion Sport umutoza byari biteganyijwe ko agera mu Rwanda saa 9 ari bugere I Kigali saa 3 z'ijoro match iraba yarangiye ubwo araba muri match ajya kumutora hanyuma ubwo baraba baramutanga kumugura mu nyamaga ibindi bindi bijyanye na za profile ziwe aho yatoje ni gahunda y'ejo niyo match ya polisi na APR nibo tuzabona umwanya kwiganiraho mu buryo bwimitse cyane ndetse na champion zaba zikomeza ku mugabane w'Uburayi n'ahandi hirya no hino byose tuzafata umwanya wo kubiganira mu buryo bwimbitse ku munsi w'ejo mu kiganiro cyacu urubuga rw'imikino mwakoze na Crystal Palace yari yagarutse Brentford na Nottingham amakipe mesh azakina neza abantu programme y'uyu munsi turabagezaho imikino y'igikombe cy'Afrika uko ari itatu yose rapaze